Demon Sect. 犯我门规，本座今天要清理。 Uyu musore kubwo kunegirije inshingano ze no gukorana na Evil Sect yirukanwe mu ishuri ryanjye. Senior baramukomye. 师兄， Senior Meng. 魔道妖女， Urakeka ko yarakoranye n'akariya gakobwa ko ku madimoni? We gabanya umunwa, arinda ibyo urinda. Iyi ni episode ya mbere, Feud. Ni ku gasobanuye times.com. Aka ni agakoresho ka Smart Vision DJs. Mubagane babahe filime ku gihe, mushaka amakuru yabo barahari. Ibindi bizaza nyuma. Kumbe hari ishami ririmo riraza, yambaye purple, purple one. 何人胆敢擅闯金云宗？ Urinde utinyuka guca mu matwari ya Jing Yun Sect? Kumureba yitwa Zu Chu Singman Bacham. Hello, iyi ni episode ya mbere kuri Feud. Dore uko agenda, ubanza ari mukobwa wakunzwe na senior King Ye. Meze neza, meze bo. 你回去多好。 Ngiye kuvuza inzogera, genda witsimbe. Agiye guhuruze impuruze impuruze, nanjye ndagiye. Kataragenda se gacaho nanone karagaruka karajabiriye shaho, kari kibagiye inkota ibiraha. Ayayayayayaya, aza kuvuza inzogera ahuruze ku batatswe. Master Vayu. 我本技 Mzee. 大哥的师侄， Kubera uri master wa Menge, narifashe nditonda, ndihangana ndihangana, ariko urampatirije. 那我现在就让你看 Reka nze noneho kuri ino nkwereke icyo demonic cultivators dushoboye sha. Zingiman, rekera. 蒙大哥， Mengdaga, aa, kuri ino nshuro sinifata bacamu akaba akabwiye ngo kitsima, ariko ni ko nakubwiye ngo wishura ajya he turumbukayo. Tayari igikobwa kiranitse ibitsoni. Kumbe ba seniors, marshal seniors nabo babyivanzemo. Umukobwa uri ahantu mubi cyane gaturuka muri Yinlu Sect n'aba Evil Cat cyangwa se n'aba Evil Sect. Ngo mahanga witsimbye ibindi bindekere kangiye gufasha abandi. Akaba yakabujije kujoininga, yarakubitwa. Yewe data we, senior umeze neza? Umeze neza? Yuni varayi inkota raka kinarca master fashe igiti kirakwepa, akagoryi kacu baragafata. Walo bamukubise inkota, bakabwiye ngo kisha, ariko undebere kingiye karagarura. Master yagakomye inkota, ntago ari we yagafashe. Kumbe hakuno haraka Joseph Zeng yahe by Jisoo.